Ubu turi muri gahunda yo kwamagana. Umva, ubu turi muri gahunda yo kwamagana abagore banywa inzoga. Nta mugore wakanywa inzoga. Urabizi neza ko Gihoza atazinywa se? Ujya kuba zinywa, ndashaka kuzimukuraho. Nawe ndazikura. Nta mugore kunywa inzoga. Umugore nunywa amata. Umugore wanyweye amata. Inka zarabanye zicika. Nta mugore wo kwicara ngo arenze akaguru gutya. Nawe akamushyiraho. Tunywe less, tunywe less, tunywe less. Dar es Salaam nawe yabyimishwe n'inzoga. Biriya bintu by'inzoga byinshi ntabwo ari byiza. Dar es Salaam nawe yabyimishwe n'inzoga. Imvura iri kutunyagira. Uzi ko wabonye aho umuntu w'umugabo anywa inzoga, ukabona akajya agenda maze. Iyo nama ni iyiki? Ninde wapfuye? Nta mugore kunywa inzoga. Amani. Oya, ariko ni imyaka. Inshuti yanjye, manje kugusuhuza nkwifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, ariko Mwamenya gahene mwamurakaje, reka nari kureba. Ejo umwaka ugihumeka umwuka w'abazima, hanyuma ntiwifurize umuryango n'inshuti Noheli nziza n'umwaka mushya muhire, ariko jyewe kuko uri inshuti nziza ukaba uri Nyagahe, nta kintu wabwira Abanyarwanda? It was at this moment he knew he fucked up. Imana ibirimo. Imana ibirimo, bro. Nta kintu wabwira Abanyarwanda? Imana ibirimo. Nta kintu wabwira Abanyarwanda? Ikintu nabwira Abanyarwanda ni uko ubu ikintu ngiye kubwira Abanyarwanda we, ibintu by'imyambukire mu muhanda, ndambiye abantu bambuka bajarajara, ugasanga utwaye imodoka, umuntu akaza yajya kugira ngo biriya bintu ntabwo ari byo rwose. Kwambuka washyize écouteurs mu matwi, kwambuka washyize telefone. Ese kataba ko wajya hano bari kubwira? Mwese nakubwira, reba, reba wa mbere. Njyewe wa mbere, njyewe ntwara ikinyabiziga. Mu bantu bambuka nabi umuhanda.